Ayam Cemani, inkoko ifite byinshi yihariye utasangana izindi nkoko, ni inkoko itangaje cyane rwose. Ubu bwoko bw'inkoko buboneka hake cyane nibwo tugiye kugarukaho. Ayam Cemani bakunze gutazira Lamborghini Chicken. Iyi nkoko ikaba inkoko y'ubundi bwoko butamenyerewe na benshi. Ni inkoko ifite imiterere yihariye y'ubwayo utasangana izindi nkoko. Iyi nkoko iteye ku buryo butangaje bwibazwaho na benshi, bakibaza impamvu imeze itya. Ayam Cemani zose zigomba kuba ari umukara nk'uko mubibona nyine. Ayam Cemani zikaba ari inkoko zidakunze kuboneka kandi kororoka kwazo bigoye, dore ko ubwoko bw'izi nkoko budapfa kuboneka cyangwa kororokera mu bice byinshi by'aha ku isi. Izi rero zikaba ari inkoko zirangwa no kuba umukara ku mubiri wazo wose, bisobanuye ko ibice byose bigize izi nkoko biba ari umukara, kuva ku mutwe kugera ku birenge cyangwa se amajanja yazo, udasize n'amababa yazo, amaso, ibirokoroko, umunwa ndetse n'ibindi byose biba ari umukara. Ayam Cemani ntabwo aba ari umukara inyuma ku mubiri wazo gusa, ahubwo no mo imbere mu mubiri w'izi nkoko naho haba ari umukara. Guhera ku rurimi rwazo, umuhogo, ibice byo mu nda harimo n'amara, byose usanga biba byirabura, ndetse kugeza no ku magufa yazo usanga nayo aba yirabura. Amaraso y'iyi nkoko kandi nayo ntabwo aba ari umutuku nk'andi maraso, ahubwo usanga asatira gusa n'umukara. Urebye ubona ari umukara mwinshi uvanze n'umutuku muke. Ibi byose biyiha ububasha bwo gutera amagi y'umukara no guturaga imishwi y'umukara hose, nta kandi kabara kivanze mu mababa yazo. Izi nkoko zikaba zikosha, zitungwa cyangwa se zikagurwa n'umugabo hagasiba undi. Nk'ubu inkoko yo muri ubu bwoko ikaba ikosha amadolari 2000 kugera ku madolari 6000 yose. Zitandukana mu biciro bitewe n'ingano yazo. Uko zirutanwa ni nako zirushanwa kugura akayabo. Nk'ubu kandi amagi y'izi nkoko Ayam Cemani, ubundi zikunze gutazirwa Lamborghini Chickens, usanga aba agurwa n'abakire gusa, kuko kwigondera igi rimwe rya Lamborghini Chickens bigusaba 2500 by'amadolari yose. Aya n'akaba akaba miliyoni 3.5 z'amanyarwanda. Ni akayabo rwose. Tekereza kuyaguramo igi rimwe gusa, si ibya buri wese. Aya magi impamvu ahenda atya birumvikana, nuko ava ku nkoko zitaboneka hose nyine. Ikintu cyose kiboneka gake cyangwa se bigoye kiba kigomba guhenda. Abariye ku nyama n'amagi by'izi nkoko bavuga ko biryoha cyane rwose, nubwo kuryoha gusa atari byo byatuma bihenda. Lamborghini Chickens cyangwa se Ayam Cemani zikunze kugaragara cyane muri Indonesia, mu gice cyitwa Volcanic Island cyangwa se ikirwa cy'ibirunga. Kuri iki kirwa kandi hari n'ibindi byiza nyaburanga nka waterfalls, insengero za kera ndetse n'ubuhinzi bw'icyayi. Aha wakwibaza uti: "Ese kuki zino nkoko zisa n'umukara kugera no ku magufa yazo?" Ayam Cemani isa n'umukara kubera fibromelanosis na hyperpigmentation. Ibi bikaba ari ukwirundanya gukabije kwa melanine pigment cyangwa se uturemangingo dutanga ibara ry'uruhu, tukirundanyiriza munsi y'uruhu, bigatuma ikinyabuzima cyirabura cyane. Aya magambo fibromelanosis na hyperpigmentation akoreshwa cyane cyane ku nkoko hagamijwe kuvuga cyangwa kugaragaza imiterere yazo ndetse n'uko zigaragara. Muri zo hakaba harimo Ayam Cemani ndetse na Silkie. Izi Silkie nazo zikaba ziteye ku buryo bwihariye kandi bushimisha benshi nk'uko muzibona nyine, ariko zo nta mwihariko zifite wo kuba mu ibara rimwe nka Cemani, ahubwo Silkie zikaba ziri mu mabara menshi atandukanye kandi aryoheye ijisho. Ubu bwoko bw'inkoko za Silkie zo ziboneka henshi cyane ku isi, ntabwo zifite umwihariko wo kugira aho ziba ahandi ntizihabe nka Ayam Cemani. Ayam Cemani zo twabonye ko ziba muri Indonesia, cyane cyane mu kirwa cya Volcanic Island, niho zikunze kuboneka kurenza ahandi ku isi. N'ahandi uzazibona bivuze ko bazaba barazikuye muri Indonesia, ariko ho zihari ku kigero gito cyane. Nko mu Buhinde naho zirahaba, ariko ku kigero gito cyane. Ntimukibagirwe kugaruka kutwumva. Niba utarakora subscribe, kanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bizabe bikugeraho ku buryo bwihuse.